neza nongeye kuguha ikaze kuri iki kiganiro ikaze ku meza nanagusuhuza waba uherereye hose mu gihugu nizere yuko umeze neza. Rero uko bisanzwe ikiganiro mukigezweho nanjye Muhoza Nadia, ariko uyu munsi tuba dufite udushya tugiye dutandukanye. Uno munsi ushobora kwibaza ngo noneho banzaniye iki? Uno munsi tuzanye inteko bita pumpkin soup cyangwa se supu y'igihaza. Cyane cyane uno munsi ku bantu twibanzeho cyangwa igice cy'abantu twibanzeho ni abantu bafite ikibazo cya diabete. Ushobora kuba urwaye diabete, ushobora kuba utekera uwo muntu urwaye diabete, ariko zino sari kwibaza ngo noneho ndamutekera iki? Kamuya ngwino hano turebe ngo tugiye kumutekera iki ifunguro ry'uno munsi rimwongereho indi minsi 100 ko yari afite yo kubaho. Uno munsi rero mu ifunguro ryacu dufitemo igihaza. Ubaye ufite iki ngiki cyangwa kimwe gisanzwe twese dusanzwe tumenyereye nacyo wagikoresha nta kibazo. Tukagiramo amata, dushobora gukoresha amata cyangwa tugakoresha creme fresh, icyo wafite cyose nta kibazo. Ahangaha tukagira rubandi ariko ufite butter nayo wayikoresha. Tukagira igitunguru, tukagira black pepper n'umunyu. Ariko umunyu ntabwo ari necessary cyane kubera yuko mu gihaza cy'ubwacyo gifite isukari karemano cyaremanwe. Niyo mpamvu rero turi buze gushyiramo n'umunyu, ariko burya umunyu ntabwo ari ngombwa cyane kuko mu gihaza cy'ubwacyo kigiramo isukari karemano. Ubaye rero utifuza gukoresha umunyu cyangwa ubaye barakuje gukoresha umunyu, ntabwo byabura kuba wafata pumpkin soup. Nk'uko rero tubimenyereye amasupu yacu aherekezwa n'umugati. Nyuma yo gukora ino supu nayo iri buze kuba iherekejwe n'umugati. Tugiye gutangira dukore, ariko nk'uko mubizi nk'umuco tumaze gutora, mbere ya byose urabanza ugakaraba intoki n'amazi meza n'isabune, hanyuma ugafata ingredients zawe ufite gukoresha ukazishyira ku murongo, ukazikata, ugatangira guteka buri kimwe cyose kikuri hafi kugira ngo utaza gusiga bimwe ibindi ugasanga byangiritse. Ciao reka dutangire. Turabanza tugihate kugira ngo nyine tugikureho uruhu, then dukuremo na za mbuto zacyo z'imbere. Niko tubanza tukagihata. Kumva gaze nawe kumva. Tumaze kubimenyera, iyo tumaze kuba miza classe tuyishyira ku ruhande, hanyuma
tugakora isuku neza ahantu twakoreye, twasiga hakeye koko nta mwanda n'umwe uhaboneka, kugira ngo nuza wese asange uri gukorera ahantu hari isuku. Kuko iyo ibiryo biteguriwe mu isuku birumvikana yuko no kubirya biba byujuje ubuziranenge bwose. Kandi nk'uko tumaze gukora isuku aho twakoreye, dushyize n'ibyo tugiye gukoresha ku murongo, nk'uko natangiye mbibabwira, dufite pumpkin, ibitunguru, bata, amazi, amata, umunyu na black pepper n'umugati uri buze guherekeza supe yacu. Tugiye gutangira, ducana gazi kuka yacu, turashyiraho ya safuriya yacu, dushyiremo amazi, hanyuma tubize cya gihaza cyacu. Bitewe n'umuriro uriho uratekaho, kiraba kimaze gushya. Ikiyiko kimwe kinini kiba gihagije. nashyiramo umunyu mukeya kuko igihaza cy'ubwatsi kiba cyihagije. hanyuma nisoza ngashyiramo cya gihaza nari naratogosheje.
hanyuma vange. Hanyuma uhita ushyiramo ya mata. Iyo ufite pene, pene ijyamo mu cyimbo, amata ariko nyine utayifite, ushyiramo amata, nta kintu uba ufite. Urabireka bigaturukaho gatoya, hanyuma ukabiblendinga. Ibyo tugiye gukora, tugiye kujya gusya twakoresha, ariko ibyo ngibyo twifashisha tugiye kubiblendinga. Uko mubibona tugiye kuba twayarura. Ko wese yakurikiranye uko bayikora, nawe yabasha kuyikorera we, yabasha kuyikora ahari mu rugo. Uko nababwiye, kugeza gukoreshwa kuri rero bagiye kubitangira bimeze neza, biteye apeti yo kugurisha amaso gusa. Urabona yuko amaso amazi akuzura akanwa. Burya rero bitangira bino funguro ukaba ubishyushya cyangwa ukaza, ni ifunguro ushobora gufata ibiryo